Dusenge. Uwiteka Mana nziza, Imana idukunda cyane, turagushimye, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye ko tugihumeka, tugushimiye ko tukiri amahoro, tugushimiye uburinzi bwawe bukiba kuri twebwe. Tugushimiye zaburi ya mbere twize, tubwira ko hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi kandi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Turinde guhagarara mu nzira z'abanyabyaha, turinde kugendera mu bidatunganye, ahubwo Mwuka Wera atwigishe uko dukwiye kwitwara, atwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga umutima w'ubwenge. Bisabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Zaburi ya kabiri. Ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo, n'amoko yatekereje iki iby'ubusa? Abami bo mu isi biteguye kurwana, kandi abatware bagiriye inama Uwiteka n'uwo yasize, bati: "Reka ducagagure ibyo batubohesheje, tujugunye kure ingoyi batubohesheje." Ihora yicaye mu ijuru izabaseka, Umwami Imana izabakoba, maze izababwirana umujinya, ibatinyishishe uburakari bwayo bwinshi, iti: "Ni jye wimikiye umwami wanjye kuri Siyoni umusozi wanjye wera." Ndavuga rya tegeko, Uwiteka yarambwiye ati: "Uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. Saba, nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe, n'abo ku mpera y'isi ngo ubatware. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma, uzabamenagura nk'ikibumbano. Noneho mwa bami mwe, mugire ubwenge, mwa bacamanza mwe z'abo mu isi, mwemere kwiga. Mukorere Uwiteka mutinya, munezerwe muhinde imishyitsi, musome urya mwana, kugira ngo atarakara mukarimbukira mu nzira, kuko umujinya we ukongezwa vuba. Hahirwa abamuhungiraho. Haleluya. Kadusenge. Urera Imana ishobora byose, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tubonye neza ko hahirwa uguhungiraho, kuko aba afite uburinzi, kuko aba afite amahoro atekanye. Ndasenze cyane kugira ngo uduhe guhungira kuri wowe, nubwo iyi si irimo ibirushya byinshi, nubwo iyi si irimo ingorane nyinshi, nubwo buri muntu wese uri kumva iyi zaburi haba hari byinshi bihiga ubugingo bwe, uduhe guhungira kuri wowe, kuko ari agakiza kacu gaturukaho, mu izina rya Yesu, amen.